bakunzi b'ikiganiro Soma Bibiliya, uyu munsi turakomereza mu gitabo cya YOSUWA. Turasoma ibice bibiri, igice cya 20 ndetse n'igice cya 21. YOSUWA igice cya 20. Umutwe w'amagambo uravuga ngo imidugudu y'ubuhungiro. Uwiteka abwira YOSUWA ati: bwira Abisirayeli uti, mwitoranirize imidugudu y'ubuhungiro iyo nabategekesheje ururimi rwa Mose, kugira ngo gatozi wishe umuntu wese atabyitumye cyangwa atabizi ayihungiremo, kandi izajye ibabera ubuhungiro bwo guhunga umuhozi. Gatozi uhungiye muri iyo midugudu azahagarare ku irembo ry'uwo mudugudu yisobanurira abatware bawo, nabo bazahera ko bamwinjiza mu mudugudu bamuhe ahaba. Kandi umuhozi namukurikirayo ntibazamuhe gatozi ngo amuhore, kuko yishe mugenzi we atabyitumye, adasanzwe ari umwanzi we. Nuko azagume muri uwo mudugudu kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro gucirwa urubanza nabo, ukageza n'igihe umutambyi mukuru yasanze mu batambyi azapfira. Maze gatozi azahera ko agaruka iwabo mu rugo rwe mu mudugudu yahunzemo. Nuko bitoraniriza i Kedeshi y'i Galilaya mu gihugu cy'imisozi y'i Nafutali, n'i Shekemu mu gihugu cy'imisozi y'i Efurayimu, n'i Kiriyataruba ariyo Heburoni mu gihugu cy'imisozi y'i Buyuda. Kandi hakurya ya Yorodani iburasirazuba bw'i Yeriko batoranyayo i Beseri mu butayu bwo mu bitwa h'umuryango w'Abarubeni, n'i Ramoti Galeyadi h'umuryango w'Abagadi, n'i Golani y'i Bashani h'umuryango w'Abamanase. Iyo niyo midugudu yakubitiwe Abisirayeli bose n'umunyamahanga wese ubasuhukiyemo, kugira ngo uwishe umuntu wese atabyitumye azahungireyo, ye kwicwa n'umuhozi kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro. YOSUWA igice cya 21. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umugabane w'Abalewi. Nuko abatware b'amazu y'Abalewi basanga umutambyi Eleyazari na Yosuwa mwene Nuni n'abatware b'amazu y'imiryango y'Abisirayeli, bababwirira aho bari i Shilo mu gihugu cy'i Kanani bati: Uwiteka yategekesheje Mose yuko tuzahabwa imidugudu yo guturamo hamwe n'ibikingi byayo, ngo tuzajye turagiramo amatungo yacu. Nuko Abisirayeli baha Abalewi iyi midugudu hamwe n'ibikingi byayo hagati muri gakondo yabo nk'uko Uwiteka yategetse. Ubufindo bwerekana imigabane y'amazu y'Abakohati bene Aroni umutambyi bo mu Balewi, bahabwa imidugudu 13 ku y'umuryango wa Yuda, no ku y'uwa Simiyoni, no ku ya Benyamini. Kandi bene Kohati bandi bafindirwa imidugudu 10 ku muryango wa Efurayimu, no ku midugudu y'uwa Dani, no ku igice cy'umuryango wa Manase. Kandi bene Gerishoni bafindirwa imidugudu 13 ku y'amazu y'umuryango wa Isakari, no ku ya wa Asheri, no ku ya Nafutali, no ku igice cy'umuryango wa Manase i Bashani. Kandi bene Merari nk'uko amazu yabo ari, bahabwa imidugudu 12 ku y'umuryango wa Rubeni, no ku y'uwa Gadi, no ku y'uwa Zebuluni. Nuko rero Abisirayeli bagabanya Mose, bagabanya umuryango w'Abayuda n'umuryango w'Abasimeyoni iyi midugudu bayisobanura amazina. Iyo niyo ya bene Aroni bo mu mazu ya Kohati b'Abalewi, kuko umugabane wa mbere wari uwabo. Nuko babaha Kiriyataruba ariyo Heburoni mu gihugu cy'imisozi ya Yuda hamwe n'ibikingi biyikikije. Aruba uwo yari se wa Anaki. Ariko imirima y'uwo mudugudu n'ibirorero byayo babiha Kalebu mwene Yefune kuba gakondo ye. Kandi baha bene Aroni umutambyi i Heburoni n'ibikingi byaho, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Libuna n'ibikingi byaho, n'i Yatiri n'ibikingi byaho, na Eshitemowa n'ibikingi byaho, n'i Holoni n'ibikingi byaho, n'i Debira n'ibikingi byaho, na Ayini n'ibikingi byaho, n'i Yuta n'ibikingi byaho, n'i Betishemeshi n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 9 yo muri iyo miryango 2. Kandi umuryango wa Benyamini babaha Igebiyoni n'ibikingi byaho, n'Igeba n'ibikingi byaho, na Ananoti n'ibikingi byaho, na Almoni n'ibikingi byaho. Yose ni imidugudu 4. Imidugudu yose ya bene Aroni
b'abatambyi yari 13 n'ibikingi byayo. Kandi ab'amazu ya bene Kohati b'Abalewi aribo bene Kohati bandi bo bahawe imidugudu y'umugabane wabo mu muryango wa Efurayimu, babaha Ishekemu n'ibikingi byaho mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Gezeri n'ibikingi byaho, n'i Kibuzayimu n'ibikingi byaho, n'i Betihoroni n'ibikingi byaho, yose n'imidugudu 4. Kandi umuryango wa Dani babaha Eliteke n'ibikingi byaho, n'i Gibetoni n'ibikingi byaho, na Ayaloni n'ibikingi byaho, n'i Gatirimoni n'ibikingi byaho, yose n'imidugudu 4. Kandi mu gice cy'umuryango wa Manase babaha Itanaki n'ibikingi byaho, n'i Gatirimoni n'ibikingi byaho, iyo midugudu uko ari 2. Imidugudu yose ya bene Kohati bandi yari 10 n'ibikingi byaho. Kandi bagabanyiriza bene Gershoni bo mu mazu y'Abalewi mu mugabane w'igice cy'umuryango wa Manase Igolani y'Ibashani n'ibikingi byabo, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Beshitela n'ibikingi byaho, iyo midugudu uko ari 2. Kandi umuryango wa Isakari babaha Ikishiyoni n'ibikingi byaho, n'i Dabelati n'ibikingi byaho, n'i Yalamuti n'ibikingi byaho, na Eniganimu n'ibikingi byaho, yose n'imidugudu 4. Kandi umuryango wa Asheri babaha Imishari n'ibikingi byaho, na Abudoni n'ibikingi byaho, n'i Helikati n'ibikingi byaho, n'i Rehobu n'ibikingi byaho, yose n'imidugudu 4. Kandi umuryango wa Nafutali babaha Ikedeshi Galilaya n'ibikingi byaho, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Hamutidori n'ibikingi byaho, n'i Karitani n'ibikingi byaho, yose n'imidugudu 3. Imidugudu yose y'Abagershoni nk'uko amazu yabo ari yari 13 n'ibikingi byayo. Kandi umuryango wa Zebuluni niho bahaye ab'amazu ya bene Merari aribo Balewi bandi, iyo Kineyamu n'ibikingi byaho, n'i Karita n'ibikingi byaho, n'i Dimuna n'ibikingi byaho, n'i Nahalali n'ibikingi byaho, yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Rubeni babaha Ibeseri n'ibikingi byaho, n'i Yahasi n'ibikingi byaho, n'i Kedemoti n'ibikingi byaho, n'i Mefati n'ibikingi byaho, yose ni imidugudu 4. Kandi umuryango wa Gadi babaha Iramoti Galeyadi n'ibikingi byaho, ariwo mudugudu w'ubuhungiro bwa gatozi, n'i Mahanayimu n'ibikingi byaho, n'i Heshiboni n'ibikingi byaho, n'i Yazeri n'ibikingi byaho, yose ni imidugudu 4. Iyo yose niyo midugudu ya bene Merari nk'uko amazu yabo ari bo bayandi mazu y'Abalewi. Umugabane wabo wari imidugudu 12. Imidugudu yose y'Abalewi yo hagati muri gakondo y'Abisiraheli yari 48 n'ibikingi byayo. Kandi iyi midugudu yose yari ikikijwe n'ibikingi byayo, uko niko yari iri yose. Uko niko Uwiteka aha Abisiraheli igihugu cyose yasezeranije ba sekuruza babo, baragihindura baturayo. Uwiteka baha ihumure impande zose nk'uko yasezeranije ba sekuruza babo. Nta muntu n'umwe mu babisha babo bose wabahagaraye imbere, ahubwo Uwiteka abagabiza ababisha babo bose. Nta jambo ryiza na rimwe mu byo Uwiteka yasezeranije ubwoko bwa Isiraheli ryakutse, ahubwo byose byarasohoye. Amen.